Nongere mayikaze muri gahunda z'amakuru yacu wakomeje kugenda avugwa cyane. Ni inkuru ibabaje cyane mu gihe u Rwanda n'isi yose bari muri gahunda yo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka wa 1994. Abandi nabo usanga aribwo bakomeje ibikorwa byabo byo gukomeza gupfobya jenoside yakorewe abatutsi, ndetse abandi bakanakora n'ibikorwa bigamije gukomeza guhungabanya by'umwihariko abarokotse jenoside yakorewe abatutsi. Nuko tubikesha rero umwe mu bakunze kwandika amakuru atandukanye ku mbuga nkoranyambaga, akaba yitwa Hakuzumuremyi Joseph, akamaze kugira ati ku mugoroba kuri uyu wa 7 atuze ukwezi kwa 4 Mata 2023 Ntibiringira Eric wo muri Kabariza ya Rutunga yishe Sylvestre Izabayo amuciye umutwe ndetse n'umuhoro. Ingabo na polisi bagiye guta muri yombi Ntibiringira Eric basanga yikingiranye mu gusohoka azarera rwana baramurasa. Nyina wa nyakwigendera rero yari yararokotse jenoside yakorewe abatutsi mwaka w'1994 ati rest in peace Izabayo, akaba ari tweet ya Hakuzumuremyi Joseph. Hanyuma rero abanyarwanda muri bihe rero y'uka jenoside yakorewe abatutsi bakaba bagize reaction icyo bavuga ati polisi yacu nta kindi izi uretse kurasa mu cyico, ati byose ati ndabikemanga. Undi ati ngewe ubundi nta kindi gihano ati mbona gikwiriye uwisha umuntu mugenzi we, ati abigambiriye usibye nawe guhabwa urupfu, ati polisi na RDF ntabwo rero mwahemutse, ati n'ubutaha bijye bigenda bityo, ati wenda ubunyamaswa buri mu bantu bwagabanuka, ati bose se ko ari banyakwigendera ati nuhe, ati muvuga ufite nyina warokotse. Undi nawe akabagize icyo avuga ati Uwiteka namwakire mu ntoreze, ati maze aruhukire mu mahoro ya Nyagasani. Undi ati sosiyete nyarwanda irimo ubugome ndengakamere ati kandi bifitanye isano n'ubuzima bwo mu mutwe, ntabwo sosiyete nzima ibamo ibyaha biteye gutya. Undi ati sosade ati rest in peace Sylvestre. Undi ati Sylvestre aruhukire mu mahoro, ati ngabo na polisi ati namwe ati mwakoze akazi keza cyane. Undi ati ibi bihano ati byaba ari byiza ati kugira ngo ubugome abanyarwanda bafite bushire, ati wamenyera ati byibuze ati bamurashe ati mu mutwe, ati byibuze nibyo byaba ari byiza cyane. Undi ati ariko RCS ni Rwanda Correctional Services, abo ni urwego rw'igihugu rushinzwe imfungwa n'abagororwa, urwego rw'amagereza rugero dufasha igihe cyo gutoranya abazahabwa imbabazi abajenosideri, ati bahitemo rero abagaragaza ukwicuza ati bemera icyaha, ati kuko iyo bageze hanze bakabona uwarokotse ati nibo bongera kwica, ati gufungwa ntacyo biba bibabwiye, ati wishwe ati niyo foto tureba, ati cyangwa se ni iriya foto ati niwe wishe mugenzi we, ati mudusobanurire ati byabaye muri uyu mwaka se. Undi ati mu by'ukuri ati hari benshi cyane imitima itahinduka, ati ikirimo urwango, ati baze kwica umuntu ati mu gihe tugezemo, ati bisuzumwe neza, ati kumva hirya no hino impfu nk'izo, ati igihano cy'urupfu ubu nicyo cyahashya abagifite urwango. Undi ati abanyarwanda sinzi nukuri ati bifitemo ibibazo byinshi cyane, ati ndumva ndota ati byabayeho koko, ati birababaje pe, ati gusa yaba byashobokaga ati nawe akicishwa, ati uwo muhoro akumvishwa ibyo yakoze neza, ati gusa Imana yakire iyo nzirakarengane yishwe itemwe. Undi ati birabaje cyane mu by'ukuri, ati yewe abantu kuki badahinduka koko, ati none se people still hate, ati kuri urwego ati Imana imutuza heza, ati rest in peace, ati kibazo nuko yicishije iyi nzirakarengane umuhoro inyamaswa muntu, ati yo bakayirasa ati nayo yari kwicishwa umuhoro, ati ariko polisi irakoze ati guha uwo mwinshi ati igihano, ati uwo mwishi ati igihano kimukwiriye cyane, ati mbega ati Imana yakire roho ya Sylvestre Izabayo. Ni reaction rero y'abanyarwanda batandukanye, ati mbega kabisa, ati birababaje cyane, ati ariko umuntu wica undi yabigambiriye rwose ndumva nta kindi gihano, ati bravo ku ngabo na polisi by'u Rwanda, ati uvuga ati ni Rutunga kirehese. Undi ati birababaje no kuri, ati ni ukuri biteye ubwoba. N'abanyarwanda batandukanye rero bagize reaction rero kuri iyi tweet ya Joseph Hakuzumuremyi rero agaragaza rero uriya wishwe akaba nyina uriya yararokotse jenoside yakorewe abatutsi. Ni mu gihe rero turi mu kwezi kwa 4 aho u Rwanda n'isi yose bifatanyije mu kwibuka jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka wa 1994. Jenoside rero yahitanye abarenga miliyoni irenga y'abatutsi bari hirya no hino mu gihugu bazizwa uko bavutse, bazizwa ubwoko bwabo. Reka tuve kuri inkuru tureba n'andi makuru atandukanye, ariko ndarebana n'igihe cyo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi kuri inshuro ya 29. Duhere rero ku makuru yo mu karere k'ibiyaga binini. Mu Rwanda cyo ku itariki 7 y'ukwezi kwa 4 hatangujwe ibikorwa byo kwibuka ku nshuro ya 29 jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka wa 1994. Asumta Kaboyi araduha inkuru y'idonido.
ku rwego rw'igihugu umuhango wabereye ku rwibutso rwa Kigali ruri ku Gisozi wabimburiwe no gushyira indabo ku mva zishyinguwemo abasaga 150 biciwe mu mujyi wa Kigali no mu nkengero zawo. Byakozwe na Perezida Kagame n'uhagarariye abahagarariye ibihugu byabo mu Rwanda ndetse n'abahagarariye imiryango y'abarokotse Jenoside. Umukuru w'igihugu n'umufasha we bacanye urumuri rw'icyizere ruzamara iminsi 100 iminsi Jenoside yamaze. Mu ijambo rye yavuze mu rurimi rw'icyongereza, Perezida Kagame yongeye gutunga agatoki amahanga nta gihugu runaka avuze, ayashinja kurebera ihemberwa ry'ingengabitekerezo ya Jenoside. We cannot, however, ignore the fact that ariko kandi ntidushobora kwirengagiza ko imvugo zibiba urwango zigikomeje na n'ubu ahantu hatari kure ya hano. Uko zikomeje uko ni nako bikomeza kwirengagizwa uyu munsi wa none nk'uko byari bimeze mu 1994. Uguhakana Jenoside ni igikorwa kibi kigenderewe hagamijwe kuburizamo ukuri. Tugomba kurwanya ingengabitekerezo zipfobya kubera ko biroroha ko zihererekanwa kuva ku gisekuru kugera ku kindi. Tugomba kurwanya ihakana kuko niryo rituma amateka yongera kwisubiramo. Perezida Kagame yavuze ko guhakana Jenoside ari ibintu bikorwa abantu babigambiriye mu gushaka guhakana ukuri, ariko ko bikwiriye kurwanywa. Bityo yasabye urubyiruko rw'u Rwanda gushishikarira kwiga amateka kugira ngo rubashe gutera imbere ruzi neza ukuri kandi ruzi ko rugomba kubazwa icyo rushinzwe. Umwe mu batanze ubuhamya wari ukiri muto mu gihe cya Jenoside ni Mwizerwe Eric wari utuye mu murenge wa Rusoro mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Mu gihe cya Jenoside yavuze ko yararangije amashuri abanza. Naratinyaga cyane, naravugaga ndirukanka bandase ariko ntabwo ndi buhagarare ngo banteme. Imirambo bagenda ingwa hejuru myinshi nko mu masaha 8 kuko nari nteganya n'umuryango, nibwo nagaruye akenge numva hejuru yanjye ameze nk'uwagwiriwe n'igiti. Ngerageza kwinyagambura numva ntibikunda, nikoraho mbona mfite amaraso, hanyuma ngerageza kurwana n'iyo mirambo sohokamo njya ku mashuri. Nabonye mukuru wanjye a distance ariko nanirwa kumuhamagara, yitwaga Jide, arancika ageze imbere igitero kiramufata kiramwica ndanabibona. Muri uyu muhango nta mbwirwaruhame nyinshi zawubonetsemo. Bizimana Jean Damascene umaze umwaka n'igice ayobora Minisiteri y'Ubumwe n'Inshingano Mboneragihugu yashimangiye uko Leta y'u Rwanda yahisemo inzira y'ubumwe n'ubwiyunge. Mworohereje ibihano abicanyi, mubaha uburenganzira ntavogerwa kandi barishe urw'agashinyaguro. Mwababariye abo mu mitwe yitwaje intwaro n'abitwaza politike bigisha urwango kimwe n'abarwanya u Rwanda. Izi mbabazi zigaragaza ubumwe muha Abanyarwanda. Niyo mpamvu twibuka dufite ibyishimo by'aho u Rwanda rugeze. Kuva u Rwanda rwabona ubwigenge n'ubwa mbere rumara imyaka 29 nta bwicanyi bubaye mu Rwanda. Usibye ibikorwa byo kwibuka byabereye ku Gisozi, uyu muhango wanabereye mu midugudu yose y'igihugu. Ingabire Victoire uyobora ishyaka Darif Umurinzi ritaremerwa mu Rwanda yanditse ubutumwa bugufi yanyujije ku rukuta rwe rwa Twitter agira ati: itariki ya 7 z'ukwezi kwa 4 2023 kimwe n'ahandi hirya no hino mu gihugu no ku isi, umudugudu wa Remera twibutse ku nshuro 29 Jenoside yakorewe Abatutsi. Agaruka ku nsanganyamatsiko y'uyu mwaka yagize ati: twibuke twiyubaka twongera imbaraga mu isanamitima y'Abanyarwanda, dushyire hamwe mu gusigasira ibyagezweho, twubake ejo hazaza. Mu kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi ku nshuro 29 hagaragaye impinduka zinyuranye nk'uko bitangazwa na Minisiteri ifite kwibuka mu nshingano zayo. Kimwe muri byo nuko kuri uyu munsi wa mbere nta rugendo rwo kwibuka ruteganijwe. Gusa iyi Minisiteri itangaza ko mu cyumweru cyo kwibuka hari ibibujijwe birimo ibirori by'ibyishimo bihuza imbaga y'abantu, ubukwe, imihango ijyanye nabwo, amarushanwa, umuziki utajyanye no kwibuka haba mu tubari, aho bafatira amafunguro n'ahandi hantu hanyuranye nk'aho abantu bategera imodoka n'ahandi. Mena Ubumwe ivuga ko igikorwa cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi kitazajya kirenza amasaha 3. Icyunamo kizasozwa tariki ya 13 Mata ku rwibutso rwa Rebero hibukwa abanyapolitike bishwe bazira kurwanya Jenoside n'ingengabitekerezo yayo. Insanganyamatsiko kuri iyi nshuro igira iti: twibuke twiyubaka. Asumta Kaboyi, Ijwi ry'Amerika, i Kigali. Tukivuga kuri iyo nkuru yo kwibuka, ngahi Washington DC cegera c'umushikiranganje ajejwe imigenderanire wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku bibazo vyerekeye Afrika, Mary Catherine P yifatanije n'Abanyarwanda mu gikorwa co kwibuka imyaka 29. Mugenzi wacu Tim Ishimwe yabikwirikiranye aratubwira uko vyari vyifashe. Uyu muhango wo kwibuka wabereye mu cyumba kinini cy'inzu ikoreramo abanyamakuru hano i Washington National Press Club. Ni umuhango witabiriwe n'abantu bari hagati y' 150 na 200. Muri bo
harimo ambasaderi w'u Rwanda Madame Mathilde Mukantabana na Molifi umunyamabanga wungirije muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ushinzwe ibibazo bya Afurika n'abandi bategetsi bahagarariye ibihugu byabo. Ambasaderi Mukantabana yashimiye abitabiriye umuhango wo kwifatanya n'abanyarwanda muri ibi bihe, yumvikanisha ko iki ari cyo gihe cyo kubona inshuti nyayo. Ubufatanye bwanyu n'abanyarwanda muri ibi bihe twibuka byaranze amateka yacu ni iby'agaciro gakomeye. Mu bihe nk'ibi niho uba ukeneye inshuti kandi mwaje. Ndabashimiye kubw'ubucuti n'ubufatanye. Ambasaderi Mukantabana yashimiye kandi ku buryo bwihariye Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni umufatanyabikorwa wacu wo kwiringirwa, wadufashije kongera kwiyubaka no kugera ku majyambere. Twizeye kandi ko tuzakomeza kugirana umubano mwiza no gushimangira ubucuti. Molifi umunyamabanga wungirije muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Amerika ushinzwe ibibazo bya Afurika nawe yagize ati, Amerika yabaye kandi izakomeza kuba kimwe mu bihugu bikomeye cyane mu gushakisha abakoze jenoside.